Urubuga rw'abaturage n'abayobozi. Umurenge wacu rero ukaba uhana imbibi n'umurenge wa Bushoki. Ubu mwese turabatumye ibigori biri n'akaha. Gusa ugurishirizwa haba hazwi. Icyo gihe rero abo bafatanyabikorwa. Ati iyo twagize amahirwe Abarundi baraza bakayitwara. Imyumbati ntabwo imeze gutya. Isoko rije rigashyira ku giciro, hari abashaka igiciro cyabo. Genda ugafata ifumbire, bakakubwira ngo ni 21,000 uzishyura, ngo ni 100. Pax Press, itangazamakuru rigamije amahoro. Yaba umubyeyi, yaba Ubwo wakoranye na banki rero iguha amafaranga? Nakoranye n'iyi SACCO. Kugira ngo iyo fumbire itajya gutera ahandi hatari. Ukuvuga ngo ikibazo kirimo imikoranire y'abaturage. Muri aho ko mumpaye udushyi duke, cyangwa muraza kuyampa ndangije ikiganiro? Muri aho, indamukanyo yanyu ni iyihe? Ubworoherane, amashyi ngo murakoze cyane. Nk'uko ababwiye rero, iki ni ikiganiro Urubuga rw'Abaturage n'Abayobozi, ikiganiro mugezwaho na Pax Press. Pax Press ni umuryango w'abanyamakuru baharanira amahoro. Abaturage rero mu murenge wa Giti, ndongera ndabasuhuje. Muri aho, mwiteguye kutuganiriza? Okay, umurenge wa Giti rero ngiye kuwuvuga gakeya. Ni umurenge umwe mu bigize akarere ka Gicumbi, ukaba ugizwe n'imidugudu 19, nzajya nkoperaho gake. Ukaba ugizwe n'utugari dutatu, ari two Murehe, Tanda ndetse na Gatobotobo. Aka kagari turimo kitwa Tanda, sibyo? Ahari uyu murenge ntabwo ndi buwuyobore, turi muri Murehe. Nuko rero mukaba muri abaturage 15,000. 15,000 ubu birimo ra mbona mutageze no kuri 500. Abandi bari he? Bari mu nzira. Muri make ni uku umurenge wanyu uteye. Dutangira ikiganiro rero, ndagira ngo mu kanya tugize n'umugisha, akavura karaguye, biranagaragara ko murejeje, urutoki ni rwiza. Uru rutoki ni u Rwanda, ariko twagera heza rihe? Twagera he urutoki? Ntabwo ari urwanjye, ni urw'umuvandimwe w'umupira. Twagera hezo ntabwo yaje. Twagera hezo niba ufite urutoki wenyine se, n'abandi rumeze gutya? Muri abakire rero, mufite ibyo kurya. Ariko ko mudashyushye, bimeze bite? Eh? Niko akira. Elias nta. Uretse izuba dufite, naho ubundi ibyo kurya. Ariko witwa nde? Yitwa Ntamuhanga Desire. Usibye izuba dufite, naho ubundi rwose nta kibazo twari dufite burya. Izuba, urutoki rusa gutya rwiza, urabona hari izuba rwahuye naryo? Twagera he, wowe ufite imvura yawe? Oya, ibisanzwe ni uko umuntu abikoreye neza. Abandi se? Nta muntu watubwira ariko ubuhinzi uko buhagaze ahangaha? Eliya yatubwira ibanga wenda kugira ngo n'abandi babonereho. Oya, twagera hezo we ibye biraboneka, ahubwo abandi. Gusa urutoki wenda baduhuguyeho, hari abantu bigeze bafashe imyumvire b'urutoki, baje batwigisha tuvuga ko dukora imibyare, nuko natwe turabumvira, turarukorera. Ndashaka Ariko hafi aho ngaho hari undi mugabo witwa Sinzi Umunsi twarebeyeho hafi aha ngaha gutya, natwe tumera nkawe, afite urutoki hano hepfo rwiza cyane, namushatse narumwanya. Mwiganye Sinzi Umunsi, nawe ari hano. Reka rero mwibarize abandi bahinzi. Reka mbere kuri uyu musaza uri hano. Muzehe, muraho? Twagira Yezu Stefano. Ariko naha mwese mwitwa ba Twagira Yezu. Buri ki mu mirimo ya buri munsi, muzehe? Ubundi turahinga. Muhinga iki? Imyaka, urutoki, ibishyimbo ndetse n'amasaka n'ibigori. Twagira Yezu ibyo avuga nibyo? Ibyo bintu murabihinga koko? Akiregera hano Kazungu. Leta yahinga nta kibazo rwose. Kazungu se? Nitwa Gasasa Jean Baptiste. Zimbwira ariko ko mutavuga, ntabwo muri guhambuka ngo mumbwire mutunzwe n'iki hano? N'ubuhinzi nta kindi, ubuhinzi n'ubworozi nta kibazo. Urimo muravugana inzara rwose. Eliya hano. Ntabwo muri kungaragariza ko muhinga mwiza. Eliya. Adi aho ngaho nta muntu wajariye ku byo yejeje. Njyewe nitwa Karazina Damiyane, ntuye muri aka kagari ka Mureye. Ubu ngubu turarya, turorora, tumerewe neza cyane, nta kibazo dufite. Hari umugabo witwa Sinzi Umunsi, niwe wabanje kuba umuhinzi w'urutoki n'ahangaha. Ubwo abandi bose nka Twagirayezu Fideli, uyu nguyu wabonye ufite uru rutoki inyuma hano, yamugendeyeho. Ariko ubu dufite ikibazo, nta nzara dufite. Wivuga ngo dufite inzara, turayifite, ariko ntabwo ni kubera iri zuba. Ngo mufite ikibazo, nta nzara mufite? Dufite ikibazo cy'izuba, naho nta nzara dufite. Nari ngize ngo uravuze ngo mufite ikibazo, nta nzara mufite. Nta nzara dufite, usibye iri zuba niryo dufite. Uretse ko n'ijwi ryawe rwose nta nzara irimo, birumvikana. Ntayo rwose. Wampa nk'abandi nka batatu bavuga nkawe, nibwo nakwemera ko nta nzara ihari. Iya. Nta bandi? Ndi kumwe na Agustin hano inyuma yawe. Ngaho mubaze. Nk'uko nyine mubimbajije, nitwa Gahuta Agusitini. Twebwe ikibazo cy'imikorere yacu, turi abahinzi kandi borozi. Nk'ubu muri uyu murenge wacu wa Giti ntawe udafite inka, buri wese aroroye, umuntu agakoresha uko ashoboye ku butaka bwawe no ku matungo yawe ukabyitaho, nicyo kintu kitubishije. Iyo ubyitayeho nawe biguhesha agaciro, kandi nawe ukubaka urugo rwawe n'umuryango wawe ukawufata neza. Bimeze biti wowe mu rugo? Iwanjye Ni umuhinzi mworozi, woroye iki? Njyewe noroye inka, ntabwo ari nyinshi cyane. Kandi rero mfite n'urutoki nk'urwo ngurwo nyine nkanarukorera, n'indi myaka ndayihinga bisanzwe, n'abaturanyi turi kumwe nabo barakora, ku buryo nta kibazo dufite. Cyakora kubw'ikibazo ko kuko ibibazo bitajya bibura, hari ikibazo mwavuze yuko tuza kuza kubaha ibitekerezo tubona bitubangamiye, nabyo birahari. Nibiba ngombwa muze kuza kumpa umwanya, nabyo ndabibabwira. Wakomerejeho. Nkomereze. Nari ngiye guha ijambo umwari n'umutegarugori. Nta mugore watubwira ubuhinzi uko bumeze mbere y'uko uyu mugabo akomeza? Ntawe? Cyangwa abagabo b'inaha ntimuvuga, abagabo bahari nako abagore b'inaha. Mukecuru, mumeze nk'abo mu murenge wa Mwiri. Arahari. Nitwa Uwantegeka Clarisse. Ubuhinzi hano iwacu, ubu tuvuye muri saison y'ibigori. Ibigori twabyejeje hasi hariya mu gishanga, niho ntuye mu mudugudu wa Cyamubara. Ubu tuvuye muri saison y'ibigori, dukurikijeho ibirayi. Nta kibazo dufite, nubwo twari abakene. Kagame yaduhaye inka, tubona amafumbire, akarima ufite kose uragafumbira kakera. Ni ukuvuga ngo ikibazo dufite hano ni ikibazo cy'izuba. Nk'ubu ibirayi twahinze ntabwo turimo kubagara kubera izuba, birimo kurwara cyumye, ariko ahandi byari byiza. Uretse iri zuba n'ubundi ritaraha gusa, ubusanzwe nta kibazo, murakize ku bijyanye n'ubuhinzi? Ku bijyanye n'ubuhinzi turahinga tukeza. Twejeje ibigori bike kubera izuba, ariko twahinze ibirayi nabyo ni bikeya, nta birimo kuma, ariko izuba ahandi turahinga tukeza, nta kibazo kubera ko dufite amafu. Icyo nshaka kubaza, muri rusange nta nzara? Muri rusange nta nzara. Nuko rero ubwo mu murenge wa Giti barabyumva ko nta nzara ihari, uretse akazuba n'ubundi. Ariko twazanye umugisha uyu munsi, twabazaniye imvura, twizere ko tuyisiga. Reka twumve n'undi mutegarugori. Nitwa Uwimana Goreti. Yego gore. Ndi umubyeyi w'abana barindwi, nkaba mu byerekeranye n'ubuhinzi bworozi naba ndi umubyeyi umwe wabashije kwiteza imbere nkoresheje ifumbire ikomoka ku matungo. Uri umwe mu bagore bafite amafaranga, ariko kuki muti babashije gukora? Hagiye mubivuga. Ubu nabashije kuguza inguzanyo. Ukabera n'abandi urugero reka. Nkabera abandi babyeyi urugero, bishyura neza. Ubwo rero ni ukuvuga ngo muri rusange ubuhinzi njye nahisemo guhinga ibijumba n'ibirayi. Cyakora n'urutoki mfite imibyare myiza 50 y'imineke. Ubwo rero mu by'ubuhinzi mbona inzara nta kibazo. Inzara nta kibazo, ariko ubwo ubuvuze ngo iki? Irahari? Inzara ntayo. Jya ubivuga uti ntayo. Imvura nikomeza ikagwa. Uretse wenda uzakubona kuri televiziyo, ariko nanjye nkwitegereje rwose ndabona nta kibazo ufite mu rugo. Ntacyo rwose. Ubwo wakoranye na banki rero iguha amafaranga? Nakoranye n'iyi SACCO Iyi yacu. SACCO Imbarutso. Impa amafaranga, mbasha kubaka inzu y'amabati 30. Ubwo nabashije no kubona inzugi zijyanye na vision. Ubu natangiye gukurungira, nibyo umurenge uzaza kwirebera. Gukurungira ni ukugira gute? Kubakisha sima. Inzugi ni iz'ibyuma? Inzugi ni métallique. Abana barajya ku ishuri nta kibazo? Abana barindwi bose biga neza. Mitiweli nta kibazo? Primaire barimo batatu, secondaire mfitemo batatu. Ariko ubwo ariko wagumanye mikoro tukaganira, mbona ushaka niko. Imbarutso yari yaguhaye angahe? Imbarutso SACCO namanje kuyijyamo, banguriza ingoboka y'50,000 imara amezi 3. Ubwo ndayakoresha, baranyimura, bampa 100. Bampaye 100 naryo ndimarana amezi 6, ndikoresha neza. Noneho ubu ndi mu rwego rwo kubasha kuba naterura nka 300. Neza neza. Nkabasha kuyishyura neza. Ubu uri mu bantu bajya kuguza ntibatonde umurongo? Iyo babonye winjira bahita baguhereza? Ntabwo njya ntonda umurongo, kubera ko nishyura neza, nkishyurira igihe, kandi iyo bayampaye angirira akamaro, nkabasha kurihirira abana mu ishuri. Ubwo mbega mbona Imbarutso SACCO yaratubereye banki nziza. Ni ukuvuga ngo uri umuhinzi mworozi, ibyo umaze kugeraho byose ubikesha gukorana n'amabanki? Rwose. Urakoze cyane, turaza kukugarukaho wongere ujya inama na bagenzi bawe. Reka dusubire kuri uwo mugabo wahoze utubwira uti nubwo ariko ntunze ndetse nkaba nanahinga, ariko ngo harimo ibibazo. Ibibazo uvuga ni ibi? Nyine nitwa Gahuta Agusitini, nk'uko bambwiye ko nisubiramo. Ikibazo nari nshigaje kubabwira nicyo twari dufite ishyirahamwe mu gishanga cyacu twakoreragamo. Noneho rero ishyirahamwe, umuyobozi witwaga Jean Paul n'undi witwaga Kabaharira baraza bariha umukungu waturutse iriya kuri Muhazi, aridukuramo ishyirahamwe ryacu bararisenya, ndetse badusaruza n'imyaka iteze, bararimuha rishyiramo inka. Amaze kurishyiramo inka zibamo, igihe kiragera, yaba inka zaramushiranye uko yabigenje sinkuzi, inka arazitwara zikuramo. Amaze kurikuramo, igishanga aragitereka kibumura ni umusaka. Kugeza ubu dukeneye icyo gishanga, kandi twaragikoreshaga kikatugirira akamaro, ndetse tukabasha no kwishyura nyine amafaranga badusoreshaga, twarayishyuraga dukuye mu mutungo w'icyo gishanga, kandi natwe kikadutunga. Kugeza ubu ngubu icyo gishanga kiri aho ni umusaka, ntacyo kimara. Mwari koperative, ngo uwo mugabo araza arayisenya? Araza ararisenya. Abifashijwemo n'ubu n'abo bayobozi b'umurenge. Gitifu se singuri? Ntabwo yari micyo. Ubwo muramubeshyira rero, ntabwo ariko byagenze. Cyangwa kugikora byarabananiye. Ndahana ariko mumpere mikoro na di. Umva. Witwa nde ariko? Uwo nitwa Masabo Pierre. Masabo, vuga neza kuri mikoro. Nitwa Masabo Pierre. Yego. Icyo gishanga cyari cya Rushinya hariya, cyari gifite abakoperative bagikoreragamo. Uwo mugabo araza, amaze kuba umuyobozi wacu w'umurenge, akora iki? Gisanga arakigarurira, aragifata, ati igishanga ni igishanga cyanjye, ashyiramo inka ze. None inka ze ni icya Jean Paul. Yafashe icyo gishanga, ni icya Jean Paul, yaragifashe icyo gishanga aragifite. None ubu cyabaye umusanga. Nguzanye ikibazo cya kabiri ngo urabivanze. Reka ni bariza baba mwari mwanze kuvuga, none mbonye igituma muvuga. Icyo gishanga ni icya hariya yitwa Mukeshimana Vestina, utuye hano ku Kababita. Ubwo icyo gishanga ni icya hariya muri Birindi. Icyo gishanga rero urumva ko Jean Paul n'ubundi ngo yaje akagikuramo koperative yari irimo, akagishyiramo izo nka. Ubwo uriya mugabo rero nicyo yavugaga, nawe uyu nguyu arabivanze. Arabivanze. Ariko ubwo Jean Paul harya ngo yari umuyobozi w'umurenge, noneho niyo mpamvu bamukuye. Itifu amakuru y'icyo gishanga, wowe bari kuvuga ngo uri umwere, ariko ubwo hari amadosiye wasomye ajyanye n'icyo gishanga, bimeze bite? Murakoze. Icyo gishanga, icyo kibazo ntabwo cyari cyakatugezeho, ariko ubwo turaza kukigana ubushishozi, turebe uburyo cyatanzwemo, turebe uburyo cyabyazwa umusaruro kandi ku nyungu z'abaturage muri rusange. Ndumva rero cyaba kimwe, cyaba bibiri, turabikurikirana mu gihe gito cyane biraza kugaragara, hanyuma igishanga kibyazwa umusaruro. Ariko uriya mugabo wavuze icyo kibazo cy'igishanga, nta muyobozi w'akagari kegeranye n'icyo gishanga uri hano, kuko gitifu waracyari mushyashya. Nadi muhe mikoro mubaze gitifu w'akagari kanyu nini. Umuyobozi w'akagari ushobora kuba akizi yitwa noneho gitifu w'akagari ashobora kuba akizi, kuko mu bayobozi bakibonye ashobora kuba yarakibonyemo. Gitifu bakizi. Gitifu Gatoto nguyu inyuma yawe. Nadi, ehereza gitifu Gatoto. Murakoze kumpa ijambo. Biteye wenda mbere yuko unagira icyo kivugaho, mwatubwira amazina yanyu. Nitwa Nibishaka Innocent, ndi umunyamabanga nshingwabikorwa wa kano kagari hano turi gukorera. Icyo gishanga ndakizi, ariko hari uburyo abantu bagiye bakodesha ibishanga bakaba bakoreramo inka, hari n'amafaranga baba basora mu buryo bujyanye n'amategeko. Aho rero uburyo bahatse abaturage cyangwa bakoreragamo uburyo wenda bw'akajagari, ariko twebwe nanjye nasanze bagikoresha icyo gishanga, ndetse uwo mugabo agatanga n'imisoro neza, ndetse ni nabwo Jean Paul afite ikindi gishanga yororeramo hasi hariya, akajya n'ahandi ahinga, nabwo ni ubwo buryo asura neza kandi mu buryo akarere kazi, umurenge uzi. Ariko nkeka ko babikora mu buryo bwo kugira ngo uburyo baba babona abantu bagikoresha mu kajagari, bagira ngo abantu bahinge imbuto imwe mu buryo bwo guhuza ubutaka. Murakoze cyane. Wagomana mikoro. Ariko nta perezida wa koperative imwe muzari muri icyo gishanga uri hano, bari hehe? Yakitwaze ku gitugu rwose. Engera hano, nakira wenda mumpere mikoro, mumpere mikoro, utubwire amazina yawe. Vugira kuri Anasita, mufatire mikoro. Nitwa Niyonzima Patrice, nari ndi mu ishyirahamwe bita Batiganda, usibye n'uko tutarishenye dukora hirya no hino ari ukwiyeranja. Jean Paul atanze igishanga cyepfiye, simvugira abandi, ikiryo arakijyana. Ariko Jean Paul ninde yari mu ntoki, yakoraga iki? Jean Paul ari SDF w'umurenge, atwaka igishanga ku ngufu, n'amafaranga twari twarasoze ntiyayadusubiza, yadushyizeho igitugu. Rero nibura ntiyadusubiza yenda kuko mwari mwatanze amafaranga y'iki? Yo gusorera igishanga. Mwarasora? Twarasora. Kandi umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Gatoboto barimo aravuga ko bakibatse kuko mutishyuraga. N'ubu bitansi dushatse twabibereka, turabifite, usibye ko atadushuje nacyo cyatubabaje, yadushyizeho rero igitugu cy'ubu. Wigenda ubugumye aho ngaho. Ishyirahamwe ryanyu ngo ryitwa ngo iki? Abatiganda. Mwarimo muri amashyirahamwe menshi. Abatiganda nimero ya mbere n'abatiganda nimero ya kabiri ni benshi. N'umusaza twasenzoga nubaje hano yabivuga kandi namubona. Ubwo mwari mufite koperative ihuza ayo mashyirahamwe yose se? Impamvu yatunyaze yaravuze ngo nta buzima gatozi, ariko yaraduhohoteye. Guma ariko tuganire kumbe ushaka kugenda. Ubuzima gatozi se? Ubuzima gatozi mwarabwatse barabubira neza. Ntarakara ubwatugiriye neza. Ntabwo yabagiriye neza. Abaturage 10,000 bingahe ukaragira inkwi n'ubu ugiye ntabwo wazibonamo. Ubundi se mu gishanga barageramo? Ndabizi se mbaza nkubaza. Na wari ushinzwe iki mu ishyirahamwe? Njyewe nariko ntabure w'iryo shyirahamwe. Yego. Warangiza ugakusanya amafaranga ntujye kuriha ku murenge. Twishyuraga ku karere icyo gihe. Ubu za gitasi urazifite? Rwose ubu zintumye nagira nkazifite. Jean Paul aza kugitwara warazimweretse? Jean Paul? Uvuze ko gitifu witwa Jean Paul? Uvuze ko ari wagitwaye? Twebwe twaramuretse kubera ko nta muntu ushobora kugira ngo ahane n'ubuyobozi. Murabizi, ushobora no kwijandika gutya ugasanga. Ngira ngo reka mwese wenda mbonereho no kubibutsa, turi mu cyumweru cyahariwe imiyoborere myiza. Ubwo ndashaka kumva uruhare rwanyu. Wigenda ariko wararakaye, uwamukwereka nti wamurabiva. Uba ushaka na Sayinzoga twumve ko hari icyo abivugaho. Uruhare rwanyu nirwo nshaka kumva. Umwe hano arambwira ngo mwari mu ishyirahamwe ryitwa gutya, undi irindi, undi irindi. Gahunda yo kwibumbira hamwe ubwo mwari muyirimo koko cyangwa mwakoraga mu kajagari? Twari dufite icyo gishanga, twakivanyemo n'amakawa ibipimo, tukajya dusoroma ikawa intuza icyo gishanga. Noneho twamara gusoroma ikawa tukajya kugisorera. Ariko twebwe twamaze gusora ari mu kwezi kwa kangahe, kwa gatandatu, dushatse guhinga ibijumba, umugabo araza tuvana mu gishanga. Ababwira ko mugomba guhingamo ibiki, ibigori? Ariko se yatubwiye iki? Yaradusuzuguye gusa. Rero ntabwo agomba kudusuzugura nk'umuyobozi. Reka mwumve n'abandi. Nadivera uwo mugabo, umbwire ukuntu umuntu umwe aza akirukana ishyirahamwe ry'abantu barenze 200. Yegere ejuru. Utubwire amazina. Wahaguruka, ni umuyobozi, yari umuyobozi. Oya, ntacyo, reka tubwire amazina yawe. Njye nitwa Niyonzima Werarisi, aba ubundi nshinzwe n'umutekano mu mudugudu wa Nyamirambo. Ubwo rero ni ukuvuga ngo umushoramari yaraje, ubwo bajya gutanga ibyo bishanga, Jean Paul yari ahari na Uwita Kabaharire. Ubwo icyo gishanga kikaba hari indi shyirahamwe rya koperative gihana imbibi naryo ryitwa Tunoze Ubuhinzi, ryo rifite ubuzima gatozi. Ubwo ni ukuvuga ngo icyo gishanga cyari cyahagana haruguru y'iyo koperative. Icyo gishanga rero, ubwo uwo mushoramari bita Murara utuye iriya za Rwesero yaraje aragifata. Mu wundi murenge. Mu wundi murenge, araza aragifata. Ubwo ngubwo amafaranga yasoraga, ubuyobozi nibwo bunayazi, bwo hejuru nibwo bushobora kuba buzi umubare w'amafaranga yasoraga. Ariko ni ukuvuga ngo abaturage barikusanyaga bagatanga umusoro, bakawutangira kandi igihe. Ni ukuvuga ngo rero aho ngaho ukuntu umuraro uwo nguwo yaje agahita ashyiramo inka, agavanamo abo bantu, iryo shyirahamwe, urumva ko abaturage aho ngaho baharenganiye. Ese we nturi muri bo? Njyewe ndi mu yindi koperative bita Tunoze Ubuhinzi. Mwe muracyarimo? Twe turacyarimo. Mwe ntibabanyaze? Ese ibyo biba, goronome wari uriho n'ubu aracyariho? Kuvuga ngo icyo gihe umuntu wari uriho yari goronome uwo bita Kabahari, yajyanye na Jean Paul, uwo nguwo barabafunganye. Ubwo ni ukuvuga ngo rero abaturage bari bakoraga muri icyo gishanga babaye nk'abantu bahohoterwa. Ubwo ni ukuvuga ngo izo nka ni inka ebyiri zirimo, ni bagezeho banazivanamo. Ubu ni ubutayu bw'aho ngaho. Muri make abaturage barahohoterwa. Ni ukuvuga ngo Murara yabarushije gusora neza, ntabwo mwasoreraga ku gihe. Ni ukuvuga ngo Murara amafaranga yasoraga ni kimwe natwe abaturage, ni kimwe n'ayo abaturage basoraga. Ahubwo ikibazo ni uko wenda yarengejeho, kandi ahanini wenda nawe urumva ko nanyumva ubwo yabayeho nyine. Hari umugabo uri inyuma hariya uvuga ngo ni igitugu cy'ubuyobozi. Nadi, muhereze mikoro. Egera hano imbere, egera imbere, egera imbere, egera imbere. Amazina yawe? Nitwa Rutazana Alfred. Alfred. Nakumva. Ikibazo nawe wacyumvise. Ikibazo, habaye igitugu cy'ubuyobozi, abantu bamura. Uri umwe mu bagize ishyirahamwe? Ntabwo ndi mu ishyirahamwe, ariko ibintu byabaye muri uyu murenge wose ndabizi. Urumva? Mutuyemo. Ni ukuvuga ngo abayobozi, hari n'umuntu wese kuvuga ku kibazo cy'ihene kiba kivugaho cy'ubudehe. Ni ukuvuga ngo abayobozi ari Kabere na Jean Paul baraje, Jean Paul afata igishanga cya Rushinya, ashyiramo inka, aragikaba pe, acyambura abaturage, kandi abaturage bari bagifitemo uburenganzira kandi bakagisorera. Naho ngaho bavuga Nyamirambo, bashyizemo abandi, bashyizemo uwo mugabo waturutse ku Rwesero. Murara. Murara. Ni ukuvuga ngo. Abo bagiye bacyambura, ni ukuvuga ngo igitugu cy'ubuyobozi. Ariko uretse kuvuga igitugu cy'ubuyobozi, akira mikoro. Yari afite ubuyobozi, imva yari afite, reba mbwira. Vugira kuri mikoro. Ndakumva. Icyo gitugu cy'ubuyobozi nacyo gishobora kuba cyarasanze namwe mutabyina, mudashinga, mutabyina, kuko nta buzima gatozi mwagira. Reka nkubwire, reka nkubwire. Ahubwo keretse niba uvuga uti twagiye kubwaka ku murenge barabutwima. Reka nkubwire. Ndakumva. Umusobanurire rwose, sibyo? Ndakumva rwose. Ni ukuvuga ngo icyo gihe, muri iyi minsi ishize, umuyobozi w'umurenge ayobora uyu murenge, nta muntu wari ufite ijambo ngo niba ngo uvuge ati wenda nyambuye gute. Ubu usibye ko abayobozi nyuma ya si mwe mwamutoye? Oya, umuyobozi w'umurenge atorwa n'abaturage. Kuki? Umuyobozi w'umurenge atorwa n'abaturage. Keretse niba ahangaha atari ko bigenda. Ahandi niko mbi. Muze, ndabona usheshe akanguhe, niko bimeze. Rwose n'ahangaha intandaga ikivutorwa bashobora kumukura nk'ibyimba bakamuzana inahangaha, bakamukura nk'igicumbi bakamuzana inahangaha. Ntabwo ikivutorwa inahangaha tubona bazana uriya yaje ejo bundi. Ariko akorana na njyanama, ariko akorana na njyanama ye. Nta muntu uri muri njyanama hano? Perezida wa njyanama muramuzi uriya mugabo? Reka mvuge ku kibazo cy'ubudehe. Ugumanye mikoro, guma aho ngaho, reka tubanze twumve perezida wa njyanama. Ngo bajya kubona bakabona ngo gitifu bituye hejuru, niko bimeze. Ubundi abaturage iyo badutoye nk'abajyanama, natwe turagenda tugatora abandi bayobozi babahagarariye. Hari uburyo rero inzego z'ubuyobozi zijyaho. Ntabwo abaturage nk'uko barimo kubivuga, twe baradutoye nk'uko natwe tugenda mu zindi nzego zo hejuru tugatora meya w'akarere. Murabizi ko abaturage mujya mutora meya w'akarere, ariko noneho twebwe muba mwadutoye twaturutse mu midugudu tukazamuka mu kagari tukagera ku murenge, noneho tukagenda tukabahagararira tugatora umuyobozi uzabafasha. Oya, nibyo, muba muri intumwa zabo. Nanjye nijijishaga, ndabizi ko gitifu adatorwa. Ahubwo rero ahantu atuganishije ngo muba mwabatumye akaba aribo bajya kubafatira ibyemezo byiza. Ikibazo cy'igishanga kiri aha, tugize n'amahirwe, nizere ko wari ukiri muri njyanama. Ibyo biba. Njye ntabwo nari nakagiye muri njyanama, byabaye mbere, njye nagiyemo muri 2011. Iki kibazo turakibaza nd'ikigishanga, unumva mwese ntawe ukizi, nta muntu wari muri njyanama iki gishanga bagiye murara. Perezida w'inama njyanama ntabwo ari hano. Nta n'uwo muri umwungirije cyangwa n'undi wari urimo wabuze. Abantu bari barimo bamfasha. Abaturage, abantu mwatuye muri njyanama bari ngo rega yari ahari. Umwarimu, nta wundi muntu uri muri njyanama. Ariko n'ubundi se ntimutuye inaha? Perezida wa njyanama ntuye inaha ngaha. Mutuye inaha, icyo kibazo mwe mukizimo. Ikibazo tukivuge nk'umuturage wenda ukimenyeho amakuru. Nk'umuturage usanzwe ntuye inaha ngaha, ariko n'inshuro nyinshi nakundaga kudakorera muri uno murenge, ariko nkabimenya. Buriya hari ukuntu abaturage bafite ibishanga, ukuntu mbere babihingaga n'uko leta yo yabishakaga ntabwo byabaga binoze neza, noneho bigatuma leta yo ishaka kugira ngo ubutaka bwayo bwose ifite ibashe kububyaza umusaruro. Wenda njye ntabwo namenya procedure byanyuzemo kugira ngo babyamburwe, kuko n'ubundi nabo barahingaga bakanasora, usibye ko ntazi amafaranga basoraga, ariko barayatangaga nabo. Abo ba rwiyemezamirimo bandi baje kubakuramo, byo ntabwo nababwira ngo nzi ukuntu byagenze. N'abaturage bari kuvuga ngo reka urarengana ntabyo uzi. Reka wenda twanzure kuri iki gishanga. Umuyobozi wanyu noneho muramubona, nimumufitiye icyizere se cyane? Reka rero abahe igisubizo cy'icyo agiye gukora kuri icyo gishanga, uburyo agiye kugikurikirana. Umunyamabanga nshingwabikorwa Eliya, tutaraha umunyamabanga nshingwabikorwa, ari umugabo bambwiye witwa Ngango. Ngango ngo arabizi. Ngango ngo ibintu ngo bizi byose. Ngango kandi Ngango yarari n'iruhande rwanjye. Ngango muraho. Ngango Faustin. Yego Faustin. Murakoze. Uratwihorera rwose, twivuruguta mu bintu. Niko ngaho. Reka mbabwire. Yego. Nagomba kwitonda nyine mukangeraho. Ubwo rero mungereho igihe. Yego. Murakoze buriya. Uriya mugabo yaje kuvuga, uyu nguyu witwa Berarisi yaje kuvuga tunoze ubuhinzi, nanjye nyirimo nyibereye n'umubitsi. Ni ukuvuga ngo rero abo ku ruhande rwo haruguru bagize intege nke. Ndababwira ngo kugira ngo tube tuhafite aho ngaho muri tunoze ubuhinzi habaye urugamba, ndetse n'ubwo mubona mpima ibiro bikeya, uwo murara yarantinye. Yagiye ajya ku bandi agashaka uburyo ki abegera, ariko ngewe baravuga bati ntabwo uzamushobora. Kugeza ubu koko ntabwo byamushobokeye, abantu turahafite, turahakoresha. Wowe yakandagaho agasanga Abo yakandagaho agasanga boroshye, yahatwaye. Uriya Gahutu Augustine aho avuga yahatwaye muri bumwe ubwo buryo, yegereye ubuyobozi bwari bw'iryo shyirahamwe, arabwegera nyine, arabusengera. Akanze kwa Faustin asanga ni urutare. Yasanze bikomeye. Ntabwo si uko yatinye ko nawe wari umuyobozi. Oya, ntabwo nari umuyobozi. Bambwiye ngo wari mu nzego z'ubuyobozi icyo gihe. Ubuhe? Mwebwe. Bakubeshye. Ubwo se izo mbaraga uzikura he? Izo mbaraga nzikura mu bwitonzi bwanjye no mu buhinzi nkora bukagaragarira bose. Ese ubwo kuki utagiriye n'abandi inama kugira ngo naza gukandaho? Twari kumwe, abegera abahaye amafaranga barabyemera. Reka mbabwire. Uzanyemo ikintu urabyumva, bamwe ba ruguru mwariye ruswa mutanga igishanga. Reka mbisobanure. Baraje barambwira ngo igishanga bagitanze, ndavuga nti mwagitanze buryo ki ko natwe twasose? Batufite gitansi tugusubiza amafaranga. Ntabwo mfata icyemezo cya koperative njyenyine. Yego. Mba ndabashobeye. Wanga ko bayagusubiza? Nanga ko bayansubiza. Bariya bakibatse kuko babasubije amafaranga. Babasubije amafaranga, sinzi uburyo. Ese urabavuga ibiki? Niko ngwino hano, ino nyomoze Faustin niba ibyo avuga ari byo. Igishanga warakigurishije? Kugeza n'ubu ayo mafaranga yaguzwe icyo gishanga abandi b'ishyirahamwe ntibayazi, na perezida waryo nubwo yari ari mu mudugudu mu murenge wa Rwamiko yari perezida wacu, yaba yarakigurishije uburyo natwe yatubwiye ko abayobozi baje bakakimukuramo, bakamwambura uburenganzira bwose, bakamurusha intege bakagitwara. Ntabwo ayo mafaranga twigeze tuyabona. Bivuze Faustin arimo arabeshya. Sinzi uburyo ayo mafaranga twari benshi. Hari umuhungu witwaga Maseni hano yabikubwiye. Maseni niwe wayakiriye? Oya, twari kumwe, twari turimo hamwe, ayo mafaranga ntayazi. Ariko iki kibazo kibaza imyaka ingana? Iki kibazo irimo kurenga 5 aha. Ese ubu mwaretse tukagiha umunyamabanga nshingwabikorwa? Sibyo byiza? Reka tugihe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge. Mwanambwiye ko mwamwishimiye, ubwo nimwumve igisubizo agiye kubaha. Murakoze. Iki kibazo nicyo muri 2007 2008, ndakeka hamaze gushira imyaka igera kuri 6 7. Bivuze ngo hari uruhare ubuyobozi bwagizemo, hari uruhare abaturage bagizemo, hari n'uburyo ibyo bishango biri kubyazwa umusaruro. Byose tuzabihuza dukuremo igisubizo, kuko hari icyo abaturage bavuga, hari icyo n'ubuyobozi bwabikoze. Ibyo ari byo byose hari aho twabisanga. Numva ko iki kibazo mu gihe gito cyane turaza kugiha umurongo kandi gikemuke, ntabwo cyananirana, cyane ko hagati y'umunyamabanga nshingwabikorwa Jean Paul ubwo yari aha ngaha kugeza uyu munsi, nkeka ko ndi uwa gatatu uje asimbura Jean Paul. Muri bagenzi banjye twasimburanye ntabwo iki kibazo cyari cyaragaragaye. Ahubwo gishobora kuba cyaragaragaye kikabananira, wasanga ari we Messi. Ubwo turaza kureba, ariko nkurikije ubukana babivugana, birumvikana ko hari abakandagaho bikabananira. Iki kibazo cyaravugwaga, noneho twakibwira umugoro n'uwo mujemo akatubwira ngo nitugende ngo azadusubiza, ngo reka ngo murara ngo ni umuyobozi, ngo njyewe ntabwo namuhanga. Ubwo numva njyewe nkanjye nari gukora iki? Abayobozi barababwiraga bati ntitwahangara mugenzi, ngo ntitwahangara murara ni umuyobozi, ngo ni meya. Gitifu rero Olivier mugirire icyizere, icyo turagikemura rwose. Ariko wa mugani turi mu kwezi kwahariwe imiyoborere, Ni ukwiganira n'umunyamabanga nshingwabikorwa. Ubundi ikibazo kimara imyaka 5 gite, umuyobozi aza akandaho akandaho akanda, murabitekerezaho iki? Ndakeka ko iki kibazo kitigeze kigaragara wenda ngo kinahabwe n'uburemere bwacyo. Abaturage mukivugiye muri iki kiganiro cya Pax Press, hari ahandi mwigeze mukivugira? Bamwe bati nta handi, abandi ngo harahari. Hano hari ababyeyi bari kumbwira ngo barakinyongaga. Rero ubwo umunyamabanga nshingwabikorwa reka abasubize, tunakiveho tujye ku bindi, nizere ko batazakinyonga. Iki kibazo numva nasaba abaturage ko turaza kukireba, ducukumbure, hanyuma tumenye ukuri kwabyo. Ntabwo twavuga ngo barakinyongaga. Kuva icyo gihe hari aho tugira ukwezi kw'imiyoborere, abayobozi basuye uyu murenge na n'uyu munsi baracyabasura kandi bazanabasura. Numva ko iki kibazo ntabwo ari ikibazo gikomeye cyane, ko igishanga kigira amabwiriza n'amategeko abigenga. Dusanze hari urimo akaba yarakibonye mu buryo butemewe n'amategeko, twabikosora. Abari inyuma yanjye bari kumbwira ngo bahe randevu, ngo bazaze ku murenge mu kiganiro. Ubwo ndaza guhamagara komite z'amakoperative yakoreraga muri ibyo bishanga, ku buryo mu cyumweru gitaha tuzicarana tukareba, hanyuma tugakuramo amakuru ahagije, tukanagerayo kuri icyo gishanga tukareba. Icyo gisubizo si cyiza ngo mutamuha amashyi? Ku biro by'umurenge ntimuhazi? Ubwo rero ku biro by'umurenge gitifu natabatumira, muzahamagare kuri ya mirongo ariko y'amaradiyo tujya tubabwira, tubwiye buti ya randevu yabaye randevu ntiyigeze atubwira. Reka dukomereze ku bindi rero, twahereye ku bikomeye, reka twigire mu bijyanye n'amafaranga. Mwambwiye ko mwiza muri abahinzi borozi, ariko naje nshaka kwigurira igitoki muraho nkigura. Umusaruro wanyu wo kwirira gusa, ntabwo musagurira amasoko? Bakiya. Murakoze. Inaha ngaha ntabwo dushonje, turafite kuko bisa naho ntabwo navuze ko musonje, nababwiye ko niho nera, niho nkomereza gusagurira amasoko. Bisa naho Imana yirirwa ahandi karari iwacu. Rero intoki turazifite, amatungo turayafite, amagufi n'amaremare, cyane ko harimo Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatungishije abantu badatunze. Rero harimo iterambere ririmo kugenda rizamuka ryihuta cyane. Rero njya nitegereza hano dufite isoko ahangaha ribera hano kuwa mbere, ahangaha hari imodoka mperutse kuza hano mpabona imodoka ebyiri, kandi imwe ibirayi n'ibitoki, ibijumba, amadegede, imyumbati, ibintu byinshi cyane. Imodoka ebyiri zonyine? Ahangaha ni izo zonyine ziba zaje hano, izo mu byaro zo izindi zikatira he? Gusa rero hano tugiye dufite imihanda myiza, hari umuhanda munini, hari umuhanda w'amajyambere, imihanda irimo kugenda iza cyane yihuta cyane. Rero umva ariko mureke twumvikane, Anastasiyo niyo mikoro nivuga neza, mureke twumvikane. Uyu mugabo ko mu mukwena si umuturage wanyu? Okay, Anastasiyo arabeshya. Reka tuvuge umwe umwe. Witwa nde mama? Ku cyerekeranye n'umuhanda pe, nta muhanda tugira. Nk'ubu iyo dushaka kujya nk'Irutare tuva inanga n'amaguru tukagera Irutare twarushye kubera ko nta muhanda tugira. Hari mwahaciye mwahabonye. Ibaze nk'umuntu w'umubyeyi nkanjye uhetse umwana cyangwa utwite nkagira Irutare n'amaguru kandi akagombye kuba nateze. Izo dahiyatse ebyiri isavuga zaciye. Areshya nizo zishakishiriza imibereho. Ye? Ku muhanda ko nawuciyemo nanjye, ariko ko nabonye nta kibazo. Njye nitwa Barimenshi Jean Damascene. Yego Damascene. Kuri ko imihanda ntayo. Nk'ubu nzi yuko ni mu mihigo y'umurenge wagize no kuhiga umuhanda umanuka Birini ngo ufate na Bitsibo, ariko umuhanda ntukorwa. Na VUP ikora muri uwo murenge ariko ntiwukora. Ese kandi ntiwabasha gupangurwa n'ingufu z'abaturage gusa. Rero nta mihanda ihaba, biba birazira. Damascene, iki kiganiro turi gukora cyitwa urubuga rw'abaturage n'abayobozi. Ubwo iyo ari urubuga nyine harimo n'uruhare no gusasa inzoga. Uragira uti Imihigo yahizwe n'umurenge, si umurenge wanyu, si iyanyu se mwe yavuyemo? Gusa turemerera umuyobozi uriho niba azayihigura, ntabwo mbizi. Oya, nsubiza. Iyo mihigo umurenge wahize uri kwitirira umurenge, ntiyahereye hasi cyangwa ntimujya muhiga? Yahereye hasi, ariko se bundi burya ujya kurisha ihera ku rugo, burya mu ntoki. Kandi inka zitukwamo nkuru. None umuhanda ngo ni mubi? Nta mihanda iri hari muri Giti rwose. Utuye mu muhe mudugudu? Wa Rugarama. Ikibazo cy'umuhanda mwagishyize mu mihigo yanyu mu mudugudu? Birimo ariko ntibikorwa, birahigwa ariko ntibikorwa. Mwebwe se hari si mwe mwabihize, si namwe Inka muzabihigura? zitukwamo nkuru se bigende bite? Ubwo wabihariye umukuru w'umudugudu. Birareba n'umurenge, umuhanda wahizwe n'umurenge, ndibuka ko n'abasirikare bigeze kuza kuwufangura, ariko nyuma yabwo byagendeye byagiye nka nyuma. Ubwo rero mwumvise neza, uragira uti tureza ariko ibintu bikaborera mu ngo zacu. Iyo waba ubwo igitoki, reba kwikora igitoki kibura 30, wagikura Birindi ukakigeza inaho ucyikoreye, uba ugishatse ntiwakibona kubera ko nta muhanda. Birindi ni nko mu birometero bingaho uvuye aha ujyayo? Byarenga byagera wenda nko kuri 12 we. Ni ukujyayo mu gitondo ukagaruka nimugoroba? Wagerayo kubera kuzamuka, ngazamuka wikoreye, ngo nta n'agatuza ufite. Hashize imyaka ingahe umurenge uhigiye gukora uyu muhanda? Ntekereza wahizwe n'uwo mugabo wita Jean Paul, niwe wazanye n'abasirikare baza kuwupangura. Ariko uwo mugabo mwajya muvuga muti gitifu wacu. Yitwaga Nshimiyimana Jean Paul. Yahoze ari gitifu wanyu. Wabyumva kuri radiyo yagira ngo ni umugabo wajya kuza agategeka hano atari uwanyu. Reka twumve na mugenzi wawe. Nitwa Bagirubwira Deo Garatias. Ikibazo cy'umuhanda koko kirahari? Ikibazo cy'umuhanda, hari imihanda yahanzwe ku bwa Jean Paul uhuza Giti na Mwendo, warakozwe, ariko Mwendo we nayo ateri hagati mu ryinyo. Ikibazo uyu mugabo yavuga hano, umuhanda umanuka hano umanukira mu isantere wambuka Bukure, uwo wagombaga gukorwa icyo gihe umuyobozi wari uwa Jean Paul yahamagaraga we n'abasirikare bakaza mu muganda bakadufasha n'abaturage tugakora. Ubundi nta mashini yajemo, ahubwo uko inzego zagiye zisimburana, uriya muyobozi uri wa gitifu w'umurenge ni uwa gatatu, izindi zamubanjirije Jean Paul avuyeho nta kintu zabikozeho. Oya, imihanda imeze ite ubu ngubu ubu tuvugana? Imihanda usanzwe yo yarasenyutse. Ikintu wenda twasaba umuyobozi mushyashya ni uko hari icyo yabikoraho akayisana aho yasenyutse, ariko ahababaje cyane ni mu murenge wa Rutare, niho hateye ikibazo cyane, ndumva Ariko Abanyarutare. ikibazo cy'imihanda kirumvikana. Ntangira nababwiye ko uyu murenge utuwe n'abaturage 15,000. Mwese iyo mihanda ntibareba? Iyo idakora ntimuhangayika? None se mwagerageje byibuze no gukoraho ingufu zanyu zigera aho zigarukira? Hari umusore ushaka kuguha igisubizo. Wenda umurenge uze kubatabara nyuma, ariko hari aho mwageze. Sawa, murakoze. Izina yanjye banyita Bavuge Eugene. Bityo kuko mwatangiye mubivuga rero, mu murenge wa Giti hano turi abahinzi koko, kandi turahinga n'ibyo duhinze bikera, tukabihingira igihe, ndetse tugashyiramo n'amafumbire ya y'inka tuyita imborera, ndetse n'umurenge wacu ugerageza kutuzanira amavaruganda nayo tukayahingisha, ukabona turejeje koko. Bityo nk'uko mwavugaga rero, muri uno murenge wa Giti nta modoka zihagenda bitewe n'icyo kibazo dufite cy'umuhanda uri hagwa hano wa Matyazo. Kugira ngo imodoka zize zifate ibintu hano zizamuke zipakiye birazivuna cyane, bigatuma bataboneka kuhagera, bityo bigatuma ibyo duhinze rero bitagira agaciro kugira ngo binagurwe. Kandi ubona ibintu duhinga kimwe muri u Rwanda rwacu, tubona ko ari ibintu bikenerwa mu masoko atandukanye. Bityo rero njye nkaba numva ko yenda nk'abaturage b'umurenge wa Giti, natwe ubwacu ndetse n'ubuyobozi dufite ubu ngubu, dufatikanyije tukareba uburyo ki yenda uwo muhanda natwe twagira uruhare rwo kugira ngo ukorwe, n'abayobozi bacu bakadufasha, byaba ngombwa imbaraga zacu babona zidahagije bakadusabira n'inkunga ahandi cyangwa se no mu rwego rw'akarere, byadufasha. Ariko hagati aho ngaho byo dufite ikibazo mu murenge wa Giti bw'ibihingwa bya Hari akantu keza wari uvuze uti nkatwe nk'abaturage turi gutekereza uburyo umuhanda wakorwa. Bagenzi bawe iyo muganiriye mutekereza gute? Murumva uruhare rwanyu ari uruhe mushaka gutanga uri kuvuga? Za murakoze. Urebye mu biganiro ni amagambo nk'ayo, ntabwo aba ari ibintu bifatika ngo bibe n'ibintu twatanga nk'ibitekerezo mu buyobozi kugira ngo nabwo bugire icyo dufasha, dore ko wenda nabwo buba bubireba. Ariko ikigaragara cyo ni uko umuhanda ubabaje, natwe ubwacu ubuyobozi bwakicaye bikareba ikintu bwatekereza. Bukagira n'inkunga natwe budusaba nk'abaturage kugira ngo umuhanda ukorwe. Elias, hano hari Yego, Nadine. abaturage bavuga ko mbere batangaga n'umuganda. None ubu babujijwe n'iki? Murakoze, nitwa Muhire Pascal. Ikibazo cy'uriya muhanda uhuza Giti na Rutare gihangayikishije abantu urebye, kuko urabona nta tagisi ntishobora kuza gufata nk'abagenzi hano kuri aka gasantere k'Ibanda. Urabona i Rutare haba isoko ku wa gatandatu no ku wa gatatu, twakabaye nk'amatagisi aza agafata abaturage bashaka kurema isoko n'ibintu byabo akabagezayo, ariko kubera ikibazo cy'umuhanda gihari ntabwo zibasha kuba zamanuka ngo zigere hano. Ushobora kuba uriyo bukwiriye, ukaba wafata nk'umunyonzi bitewe n'amikoro ufite mu mufuka, akaba yakumanura akakugeza muri aka gasantere bukwiriyeho, ariko nabwo igare ntirishobora kuhamanuka. Ngira ngo namwe mwaba mwahamanutse mukawibonera. Ese ubu kuva i Rutare uri nko kuri moto baguca angahe? Ni amafaranga 1500. Kugenda? Kugenda. None wenda ndabibaza umunyamabanga nshingwabikorwa uyu murenge, nahoze nsoma ko ari umwe mu murenge urimo VUP. Ntuzi kuki iyo VUP idakora imihanda? Nyine njye mbona nkatwe abaturage turi abagenerwabikorwa. Urabibona bibayeho habayeho gahunda yo gupanga n'umuganda, n'ubundi mbere byigeze bijya bibaho gake gake, abaturage barazamukaga igice kimwe, Abanyarutare bakamanuka n'Abanyagiti bagahuriramo bakagerageza kuwukora, ariko aho byahagarariye nibwo ubona ko umuhanda urushaho kugenda wangirika. Hari undi ushaka kugira icyo avugaho, Nade? Ariko abavuga muganishe no ku ruhare rwanyu kugira ngo uwo muhanda ukorwe. Nitwa Nsanzabandi Staratoni, ntuye mu mudugudu wa Nyamirambo, hariya bavuga Birindi. Dufite ikibazo rero cy'umuhanda uva i Rutare ukaza Birindi, cyane ko hari n'ikigo cy'amashuri. Ubona twe nubwo hano nta miriro irazamo, twebwe nta n'amapoto ahari. Ubona ko umuhanda kugira ngo ukure nk'imyaka uyijyana i Rutare ku isoko ni ikibazo. Usanga ahubwo nk'imyaka dufite abantu bafite nk'amagare cyangwa se abisumyi baza gufata ibintu kuri make y'iwacu, kuko twabuze uburyo bw'umuhanda twazamura ibintu kugira ngo natwe tugere aho amafaranga ari atubutse. Uruhare rwacu rero twaragerageje, aho igihe batubwiraga gukora imiganda tukaza tugakora, ariko ingufu zacu ukabona ko zikenewe kugira ngo badutere inkunga, baduhe ramforo kugira ngo umuhanda ubashe kugenda neza. Ubuyobozi rero bubidufashijemo natwe tukagera ku iterambere, tukabona amamodoka akaza, ibiraro bigakorwa, natwe tukajya tugira Rutare nta kibazo, natwe byadufasha tukaba Abanyarwanda nk'abandi, imyaka yacu ikajya igera mu masoko nta kibazo. Murakoze. Arakoze cyane. Nibutse abadukurikiye ko turi mu kiganiro Urubuga rw'Abaturage n'Abayobozi. Ni ikiganiro mugezwaho na Pax Press, umuryango w'abanyamakuru baharanira amahoro. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Giti, abaturage ikibazo cy'umuhanda wabyumvise, areza, ariko bagasigarana ikibazo cyo kugeza umusaruro basigaje ku masoko baturanye. Ubwo wabyumvise, waba wagira icyo ubibabwiraho? Murakoze. Ku kibazo cy'imihanda, hari imihanda minini minini ishobora gufasha abaturage kugemura umusaruro wabo. Gahunda dufite mu bushobozi dufite dusangiye n'abaturage ni uko mu mwaka, mu ngengo y'imari umwaka utaha, turimo turasaba ko imihanda twazayifashwamo na VUP, aho ubu uyu mwaka bari bamaze gukora amaterasi y'indinganire mu rwego rwo kongera uwo musaruro. Ubu umwaka utaha twateganyaga ko twazakoresha VUP mu ngufu dufite, hanyuma tugakora iyo mihanda, tukabona uko umurenge waba nyabagendwa, kuko imodoka ziza usanga zihura n'umuhanda utameze neza. Twumva ko rero VUP izabidufashamo, ndetse n'ubundi bushobozi bwagira aho buturuka bukaza bwunganira na VUP, umuhanda ukamera neza kandi umusaruro w'abaturage ukagera ku isoko bitawugoye. Murabyumvise ko ubutaha utazongera kugira ikibazo cy'amasoko? Muramwizeye? Ariko ko mbona mwaraka? Nta kumwenyura, ntaki niko. Yewe rero ibi bintu birimo kubyumva birangora. Murambwira ku ruhande rumwe ngo mufite amafaranga, nahindukira nkabona abantu bazinze umunya. Ubundi umuntu ufite amafaranga barangwa no kumwenyura, amafaranga arahari, dore arabivuga yitaye. Nitwa Ndabananiye Jean D'amour. Twebwe muri uyu murenge, nubwo uri kubona urutoki, turi n'abahinzi b'ikawa, ariko byaba byiza bagiye baduhera amafumbire ku gihe kandi akagera no ku muturage wo hasi, kuko hariho nk'abantu bamwe na bamwe ujya wumva babafatiye hakurya za Muhazi bari kurenza amafumbire kandi twarayagenewe, ntitugire ikintu tubona. Nk'ubu ngubu ngewe mfite ibiti 200 by'ikawa. Urabona nk'iyi shati nambaye igura amafaranga 4000, ariko ngewe ibiti 200 mfite sindabona n'ibiro 5 by'ifumbire. Uzi ishati gusa jya ukwegereye n'iyo pantaro se yo kugira ngo iroroshye. N'iyi pantaro irahenda, igura amafaranga 5000. Supuresi. Mutubwirire Perezida wa Repubulika ati abayobozi badashoboye nibakareke. Niko, ariko ngo niko ubu ntubumbeye, uragira uti mfite ishati ihenze kandi biragaragara, urukweto nuko nk'ubu urebye uhagaze 20,000 ubu tuvugana, ngo abayobozi ntibashoboye bateze kandi aribo bagufasha kugera ku iterambere. Nakabaye mfite ibiti 200 by'ikawa, nkaba ntari nabona n'ikiro 2 cy'ifumbire, kandi turasarura ikawa, dufite uruganda hariya hasi Gagogo ruri gutunganya ikawa, turagemura ikawa. Nk'abantu bari gushinjwa kuzakira, bakubwira nk'ikiro wenda maze kugezeho muri ibyo biti 200, bakubwira ko hari n'ikiro 2 cy'ifumbire bari bampa kandi badukata ayo mafaranga y'ifumbire. Ese muba mushaka iy'ubuntu? Ifumbire ubundi badukata uko turi kugenda tugemura, bagakuraho amafaranga. Ifumbire iba yaratsindiwe n'uhagarariye uruganda witwa Nkubiri, noneho we ifumbire akaza akayiha abahinzi ba kawa. Ifumbire yagera mu bayobozi tumenya ahantu yagiye. Ntabwo uri kunsobanurira neza. Uragira uti araza akayiha abaturage, baba yayihaye abaturage se abayobozi bayisubirana bate? Ifumbire ica ku murenge ikaza igahabwa abayobozi b'imidugudu, abayobozi b'imidugudu akaba aribo bagenda bayinyanyagiza mu baturage, ubwo naho ngaho irengera bamwe muzumva. Se abo bayobozi b'imidugudu nyine, wowe ntutuye mu mudugudu? Nanjye ntuyemo. Ubushize baduhaye, ejo bundi baduhaye imifuka 15 y'ikawa, ariko se nka goronome yakubwira ko twagabanya imifuka ingahe nk'abaturage? Bari babahaye imifuka 15 mu mudugudu wanyu? Uza kumenya ko nta n'imifuka 7 twagabanye. Nihagira umuntu wakubwira ngo twahawe, ariko bisobanura neza 15 ku mudugudu hageze ingano, ahageze imifuka 15. Ikibazo cye twagabanye ingahe? Kandi mwaragabaniye ku mudugudu. Nta fumbire baduha rubanda rugufi. Umukuru w'umudugudu yararigumanye, yarayigumanye, wenda yayihaye n'abandi banashaka. Nawe wumva babafata bose bakabafunga kubera ayo mafumbire, baba bayakuye he? Nadi, uwo muri kumwe nawe niko bimeze? Nadine, uwo muri kumwe nawe ni ifumbire ntimugeraho? Mukecuru. Nitwa Muganye nka Melania. Yego. Iby'ifumbire byo ntituyibone kandi batwanditse, najya no kuyifata aho bayinyuzize simpabona. Mudugudu arayikubira. Umunyamudugudu niwe ari uyitanga, niwe abandi bayobozi bamuhagarariye baravuga ngo tuzajya kuyifata ntituyibone, ntayo dushyira mu ikawa. Ese iheruka kuza rya ifumbire? Niwambere aha barayifashe baravuga ngo tuzajye kuyifata, ntayo nabonye, ntayo bampa. Ubiri kwande? Ntago mpazi. Ubwo iri ku murenge rero. Nitwa Ndingiwe Felicien. Yanakomeje numva ibiganiro turimo dukora, nkavuga nti n'imvura iragwa ikagera aho isigasa. Ukora iki ubusanzwe? Ubusanzwe rwose ndahinga, ndatanga n'ingero zifatika. Hano bari kuvuga ngo we ngo nturi umuhinzi. Oya, ntabwo njye nasereza ubuyobozi. Ibyo bwakoze bibi babivuga, ariko n'ibyiza tubivuge. Iyo fumbire rero uburyo twayifataga, hari uwitwa wiyamamaza buhinzi yadukoreraga raporo, akavuga ati wenda nkurikije ibigori ufite uzatwara ibiri ibi n'ibi. Tukamusanga ku murenge akabatira itsinda ngo turire imifuka iyi. Nuko ndabaha urugero, hari abantu bumvikaga ngo bari butange ifumbire, nta kigori yigeze ahinga, akagenda. Twari dufite umugoronome bita Bizimungu, we yabasangaga kuri teri. Aza gusanga hari ababivuze nta bigori bafite, yarabatuje ifumbire. Arayibima. Arayibitse rwose, Nibo ifite ibyangombwa bifatika. Uwumva mubeshya Reba hano. abagabo. Reba hano, Karegeya, igerayo. Ubwo wenda Nibo baba ngaba. Oya, abo ngabo ntabwo ari mu kagari kacu. Waba se uvuze bajya ku biro by'umurenge ari uko ifumbire yahageze? Ni bande abari hano? Bajyaga baza nyine bajya kubeshya. Nko mu midugudu yacu, uwiyamamaza abuhinzi akavuga ati: "Nta bigori ufite." Mwabatahura mukayibika. Uyifata ifumbire y'ibigori kandi ntabyo. Noneho akamwegera ati: "Muyobozi, kureba bandenganye," ati: "Mbwira noneho nzaze ndebe ibyo bigori ufite, hanyuma nkwifumbire." Ni ukuvuga ngo nta kibazo cy'ifumbire kiri aha ngaha. Hari ijambo yababwiye ryiza cyane. Oya, reka Yabwiye twe abantu. kuvuga kera, ubu ngubu. Ibi ntabyo. Ubu ngubu. Vuba rwose. Ubu nta kibazo cy'ifumbire gihari. Nabaha urugero, umuyobozi w'umurenge yarababwiye ati: Reka twumve. "Ifumbire nyiha imyaka, ntabwo nyiha abantu." Urakoze cyane. Iryo ijambo yababwiye. Urakoze cyane, reka twumve uriya mugabo. Nitwa Hakizimana Saidi. Uremeranya n'uyu mugabo umaze kuvuga? Ntabwo twemeranya. Kubera iki? Uburyo turi bwemeranyemo tutemeranyemo ni uko bafata ifumbire igeneye ikawa bakayivanga n'ifumbire igenewe indi myaka. Ni ukuvuga ngo nibura kuri terrain, kuri site, habanje gutanga ifumbire, babaka amafaranga akoreshwa voucher, bakanga kuyatanga, n'uyafashe ntayishyure. Kuvuga ngo kuri site bateguye, bakayategura, bakayatunganya, iyo fumbire barayibonye. Abantu bari amafumbire nta site bigeze bagira, nta nayo, uretse kugira ngo bagire ubundi buryo bayirenzamo. Rero icyo nshatse kuvuga ni ukuvuga ngo nta ifumbire, inshuro nyinshi ifumbire y'ikawa igererana n'ikawa. None ni ukuvuga ngo baravuga bati: "Dutange ifumbire tuyoboye aje ku ibarura ry'amakawa." Ariko ubwo nturi kwivugira kuko uri umwe mu batanga ifumbire? Yego, tegereza mikoro ku munwa. Njyewe wabaze bose ko ntayo bahaye neza rwose. Akira muze, ngwino hano. Hari umusaza ngo wayibye. Muze, egera hano, egera hano. Ngo yaguhaye ifumbire. Mbwira agronome, n'ikawa yanjye iheruka ifumbire, iheruka umuti w'ikawa mu myaka 8, kugeza na n'ubu ntuzagushika. Sinabimubwiye, narayibonye. Ninjye ubwira se? Ni wowe abwira. Si wowe yitanze. Hari n'uzarika yari iriho yo kuvuga ngo umuntu agomba gutanga amafaranga 4000, warayabuze icyo gihe. Icyo gihe nakorera koperative, barayakwimye se? Barayikwimye. Bo weho tuvugane neza, ntidutongane. Gusa ibyo ari byo byose, umuti w'amakawa uraza ukayiherera iwawe, sinyibona umuti. Ifumbire yaza rwose, ni ukuri. Kuva imyaka 8 ndangije kuba nanjye nabaye agronome, kuva icyo gihe kugeza none ikawa yanjye nta n'ikizi rwose. Agira ati: "Ifumbire yiherera iwawe, umuti w'ikawa wiherera iwawe." Reka numve ko hari undi ubyumva kimwe nawe kugira ngo babe batakubeshya. Murakoze. Ngo ifumbire ihera kuri uriya mugabo. Oya. Amazina yanjye nitwa Maniraguha Iridefonsi. Uriya mugabo, nk'uko yababwira, yigeze kuba niwe agoronome w'umurenge, akajya yageze no kuza kubarura amakawa. Ndumva ibiti bimwe na bimwe abifite. Noneho wajya ku murenge ukamubwira ibiti byawe, akareba niba bihuje n'ibyo uvuze, akaguha ifumbire. Urumva hashize imyaka ngira ngo nk'itatu atabikoramo ibyo, ariko kuva icyo gihe ndumva nta n'indi fumbire, ngira ngo n'ifumbire nawe gutera mu ikawa zanjye niwe mperuka. Icyo gihe ndumva hashize imyaka nk'itatu, ni nabwo mperuka gutera umuti w'ikawa. None umuti w'ikawa tukibona. Ubu uziherera he? Ntabwo mbizi. Nk'ubu bampaye ibiro 4 kandi mfite ibiti, maze kugeza ku biti 2000, bampaye ibiro 4. Ndagira ngo dutandukanye ibintu. Ifumbire iraza, ariko mugahabwa nkeya. Wowe ukuntu byagenze, twebwe mu mudugudu wacu, ntabwo ntawe nyishinja, twagiye kuyifata ku agoronome yatubwiye ko tuzaza gufata ifumbire ku murenge tutwaje lisite z'amatsinda yacu. Ni ukuvuga ngo tugera ku muhinzi w'ikawa, tukiteranya abahinzi twegera dufite ubutaka bw'ikawa bwegeranye, noneho tugatanga raporo n'amarangamuntu yacu. Iyo tugezeyo rero baduha iyo twishakiye, sinzi. Ubwo twagezeyo baduha imifuka 3, kandi n'ubu urumva nayo imifuka 3 njyewe ubwanjye nanayitera nkayirangiza. Murakoze cyane. Ndabona n'ikirere kigenda gihinduka, ni nako kandi tugana ku musozo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge, ikibazo kiri mu ifumbire wacyumvise. Aba baturage agira icyo babwira kugira ngo batahe bizera ko ubutaha bazajya bayibona izajya ibageraho. Murakoze. Ifumbire itangwa hakurikijwe ikawa umuntu aba afite. Ikindi, iyo kawa, impamvu hatangwa umuti, hagatangwa ifumbire, aba ari ukugira ngo dukuremo umusaruro ufatika, bityo wa muturage agere aho ava, agere aho agera. Uyu munsi wa none, niba hari uwabuze ikawa, hari uwabuze ifumbire, ntabwo yaravuze ngo bamuha ibiro bikeya. Bitangwa hakurikijwe umubare w'ibiti by'ikawa afite, kuko ntabwo umuntu apfa gutera, umuntu atera ku rugero, kuko abagoronome babanza kubisobanura. Uyu munsi wa none rero numva ko ifumbire yije barayihabwa, igahabwa abahinzi ba kawa, cyane ko n'uyu munsi ubu ngubu barimo gusarura. Bisaba ni saison runaka bazaniraho ifumbire, ntabwo ari buri munsi bafumbira. Abagoronome barabizi neza, n'abahinzi bo ubwabo barabizi neza. Iyo igihe cy'ifumbire kigeze, tureba ifumbire izakoreshwa mu ikawa, ikawa ingana ite, ifumbire duhawe akaba ariyo duha abahinzi, kandi bakayitera tubari hafi, kuko harimo n'abacikwa bakayigurisha ntibayitere. Rimwe na rimwe ugasanga turakurikirana kugira ngo iyo fumbire itajya gutera ahandi hatari hano. Ni ukuvuga ngo ikibazo kiri mu mikoranire y'abaturage hagati ubwabo, naho ubundi ifumbire iba yaje. Gitifu asoza iki kiganiro, kuri iyi ngingo, hari amakuru dufite yatanzwe na NAEB ko nta muntu bazongera guha imiti y'ikawa umwe umwe cyangwa umuhinzi ku muhinzi, ahubwo ko bagiye kujya bayitangira rimwe, kuko bigaragara ko barayikoresha ikindi cyangwa bakayigurisha ntibayikoreshe icyari cyagenwe. Sinzi niba ayo makuru muyafite, Gitifu. Mukomeze musubize na bya bibazo. Murakoze. Ayo makuru, kubera ko ubu turi gusarura kawa, ubwo wenda azatugeraho nidutangira gutera umuti mu minsi iri imbere. Ariko n'ubundi ikigaragara ni uko umuti wo bisaba kwigengesera, kuko ni umuti udakoreshwa mu bindi, ukoreshwa mu ikawa gusa. Harimo rero abashobora kuwukoresha ibindi bitari na byiza, ukaba wakwangiza. Ikindi ni uko ikijyanye n'ifumbire, nagira ngo mbisobanure neza ko ifumbire duhabwa ijyana n'ibiti by'ikawa dufite, kuko ifumbire ntabwo ari ukugenda ngo unyanyagizemo, bisaba ibipimo, kandi abagoronome babanza kubisobanura neza kugira ngo utazashyiraho ifumbire nyinshi cyangwa ugashyiraho ifumbire nkeya ntubone umusaruro, kuko niyo ushyizeho ifumbire nyinshi n'umusaruro ntawubona, ahubwo uba wangije. Bisaba ngo ifumbire tuyishyireho ku rugero. Rero ifumbire iyo ije, hari abagoronome b'utugari turabifashisha, bakadufasha kugera kuri ya makawa, tukagenda dushyiraho ifumbire. Arakoze cyane umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Giti. Ndabona akavura gatangiye kugwa, aya mashanyarazi tugenda tugana no ku musozo. Buno nabonye abaca hejuru, nabuze ntitwatwagira hezo hariya, ndacana sinabona amashanyarazi. Aya mashanyarazi agarukira ntabwo arahagera, kandi mbona ari mu nzu zanyu. Byagenze bite? Nta muntu uzi iby'aya mashanyarazi? Aya mashanyarazi byagenze bite? Amashanyarazi rwose turayacana nimugoroba, izuba rirava, muzazamuke umuhanda mu gihe utari. Ariko uyu mugabo atuye hano. Oya, ndababwira impamvu rwose. Ariko reka twumvikane, uyu mugabo ko avuga mukamukwena. Inaha ntabwo arahagera kubera ntabwo barasubukura umushinga. Muze, reka nk'uyu musaza. Rwose turacana aho. Uwo mugabo ntacyo avuga uriya. Ibyo avuga ngo amashanyarazi turayafite, nayo dufite. Ikindi kibazo kitubabaje ni kimwe, ni uko nk'abana bacu aribo bakateye imbere. Amazi yarahonda aratumaze, inzoka ziratumaze. Ubwo bavomesha igikombe, babayerebye ngo natwe baduhe amazi meza, uriya akavuga amashanyarazi, uriya mugabo ibyo avuga azi ibyo avuga. None se amashanyarazi, muze nandi muhe mikoro, muhe mikoro. Ayo mashanyarazi dore munsi yacu arahari. Aya mashanyarazi Akomereza rero arimo kutuzira, ntituratangira gucana, ariko ni ukuvuga ngo niba biri no hafi ntabwo turacana. Ubwo ntimurishyura rero? Twebwe se twishyura, twabona uwo muriro rero se ko bazatugurisha wenda twacanye, twari twacanye. Nimubanza kwishyura se, nimubanza kwishyura mukabona kuyahabwa na star. Twagira Yezu Sitaefasi. Njye ndavuga ku kibazo cy'ayo mazi ya Ruhondo. Twari dufite amazi, umugezi wacu wari ufite amatiyo atatu uva neza. Haza umugabo witwa Buramba n'uwitwa Niyomukiza, baraza ngo bagiye gufata amazi ngo bayajyane ahantu. Umugezi wacu baraza barawica. Barayayobeje. Barayayobeje, n'aho bayajyanaga ntibayajyanyeyo. Birangije ubu dukandagiramo tuvomesha igikoma. Aho hari ryari? Hashize nk'imyaka 4 tuvoma gutyo. Twabibwiye n'ubuyobozi bwariho icyo gihe, na meya ubwe yigiriyeyo, ariko muhageze mukabona amazi tunywa hepfo aha ngaha byabatera ikibazo. Reka twumve na mugenzi wawe ngo muheruka amazi ryari? Ngo muri 80 na kangahe? Amazi tuyaheruka kera rwose, uretse yuko muri iki gihe byabaye agahomamunwa, ugasanga na ka gatega kari kariho baragashenye, nta mazi dufite. Ese ubu muvoma he? Tuvoma Ruhondo, ariko ni ikidendezi. Muze, ndabona ukuze, uheruka kuvoma amazi meza ryari hano mu murenge wa Giti? Mbese urebye haba hashize nk'imyaka nk'itanu, 6. Reka twumve n'uyu musaza. Ye, murakoze. Kuri ibyo by'amashanyarazi, Yego. njyewe numvaga nari mfite icyifuzo. Tubwire Aya icyifuzo cyawe mashanyarazi tugana ubona ku musozo. aragenda, ariko ntitugire umukozi, biramutse bipfuye uwo wakwiyambaza. Njyewe numvaga rero nabatuma nibura hakaba habaho umuntu yakwiyambaza igihe bipfuye, nk'ubu nk'ibyangiye inkuba yarabikubise, ariko ubu Wowe urayafite? nabuze uwo niyambaza. Uri mu kahe kagari, muzehe? Ndi muri Matyazo. Muri Matyazo murayafite amashanyarazi? Hanyuma rero Babuneza mbujije kuvuga kandi ari bazina wanjye, arambwiye ngo ne kuvuga ku by'ibigori. Mu by'ukuri Muze, ibigori se ntitwabivuze? Ariko N'amatwi se yo meza. iyo ubona umuntu abuzwa guhinga amasaka, ikigori kikaba kigeze ku 100, ingemeri y'amasaka ari 600, ahubwo nshime ko demokarasi yari itangiye kugera muri Giti. Nyamuneka muzagaruke twongere tuganire. Urakoze cyane muze, reka tugane ku musozo cyane. Mbashimire cyane kuba twari kumwe muri iki kiganiro. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge, udusoreza n'ikiganiro, ugire n'icyo ubwira aba baturage. Amazi, amashanyarazi bigeze hehe, bibageraho? Murakoze. Icya mbere twakora ni uko twabanza gushima, tugashimira leta y'ubumwe yaduhaye amashanyarazi. Uyu munsi wa none tukaba tubona amashanyarazi agiye kutugeraho nk'uko babivugaga koko. Amashanyarazi yaraje, ariko aha turi uyu munsi ntabwo yari yahagera, kubera insinga zitaraboneka, ariko baduhaye igihe kitarenze ukwezi n'igice. Twareba n'imirimo bari gukora tugasanga kuko bizahura, aka gace tukaba twacanye. Ukwezi n'igice murumva ko muba mucanye amazi noneho. Noneho rero ikijyanye n'amazi nabyo ni umushinga twabimenyesheje ubuyobozi budukuriye. Uyu munsi wa none bakoze inyigo uburyo bazazana amazi n'aho yava, amasoko yose twari twayatanze kugira ngo bakore inyigo turebe ko twabona amazi, kuko ni ikibazo. Abo nabo nta gihe babahaye? Nta gihe twari twabona kuko biri mu nyigo. Ibiri vuba ni amashanyarazi. Ibiri vuba Urabyumva ni ko mu kwa kane muzaba mucana, ntacyo bibabwiye. Amazi nayo ngo ni vuba. Amazi nayo batangiye inyigo kugira ngo barebe uburyo bazatanga amazi muri uyu murenge, kuko amazi ni ikibazo gikomeye. Abaturage bavoma mu bishanga n'ahandi n'ahandi, ugasanga dufite ibibazo bijyanye n'isuku. ndetse n'imibereho ku bijyanye no Arakoze cyane umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Giti, Munyarangabo Olivier. Nshimire cyane Pax Press, nshimire ikigo cy'igihugu cy'imiyoborere RGB, nshimire umuryango nterankunga w'Abanyanorvege NPA, namwe baturage bo mu murenge wa Giti, ndabashimiye cyane.